Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane twakire Dani Nanone. Dani Nanone. Amashyi menshi cyane kuri Dani Nanone. Dani, watangiye umuziki ryari? Umuziki nawe utangiye kera, hashize nka imyaka myinshi. Natangiye muri 2009 nkiga muri high school kugeza na n'ubu ngubu ndacyawukora kabisa. 2009 wigaga he? Nigaga muri high school. 2009? Ko narinzi ko tungana? Wapi bro, ndakuruta kabisa. 2009 nibwo watangiye umuziki. Yeah. Nibwo nasohoye indirimbo ya mbere, ariko mbere. Indirimbo yawe ya mbere yitwaga gwiki? Yitwaga Akamunani, nayikoranye na King James. Waduha kapera? Urayibuka? Of course ndayibuka cyane. Dutemo akantu gato twumva. Reka ndimbe chorus wenda kugira ngo agire abantu baza guhita bayibuka. Ijwi rigororotse nkiri ndikeshimana, niyo mpamvu ndikoresha ngashaka abafana, nkabakorera indirimbo nziza nkanazibyina. Kubera ko kubera ko ari Gen Z, hari igihe Gen Z baraje nyuma ho gatoya. Ni cyaje King James yaririmbaga nk'umuntu utabishaka kutakubwisha skonira okutahuza masuna sko ako bari abahanzi ba kera baririmbaga ibiki. Nibyo byari ikibazo uburyo nkunda naratompa cyeshye. Dani, yes 2009 ubusohoye Akamunani. Yeah. Ntabwo urakabona mu muziki? Akamunani ko urakabona ahubwo nakacyenda nuko katabaho nakubanza nakubona nakabonye kabisa. Mu gihe iyo urebye turaza kugera uri n'umuntu Dani Nanone ni umuntu wize umuziki mu bikomera amashyi. Ubu ngo akora ibintu yize, ntago ari ibintu kwa kundi muri karitsiye kugira ngo urarenze man ukahita ugenda nyine ugasohora indirimbo wayumva ukazimya radio. Uyu mutipe yize umuziki mu muhamashyi menshi cyane. Murakoze cyane. Urabona 2009 kuzamura ukora imiziki. Yeah. Ni ikihe kintu cyakugoye mbere yo wiga umuziki? Ntago biba bibura, ariko kenshi ukora ibintu ukunda. Iyo ukora ibintu ukunda, ingorane uhura nazo ntago zikugora cyane ngo zikuremerere zikubite hasi kurusha uko waba ukora ibintu nk'akazi. So navuga ko kenshi n'ubushobozi kubera ko twebwe tukibikora tukibitangira ntago habagamo amafaranga cyane, yari passion yari ukubikunda just kugira ngo utange ibikurimo. Ntago rero byajyaga koroha ko umuntu abona amafaranga kugira ngo abashe gukora projet ikurikira, ariko twariyeranje sinzi n'ukuntu twabikoraga tukabikora. So navuga ko mu bijyanye n'ubushobozi amafaranga ari byo bintu byagoranaga, nta kindi kabisa. Ubu ngubu yarabonetse? Akenewe yarabonetse kugira ngo ibintu bigende neza, niyo mpamvu ubona nabihaye amashyi ibyo bintu. Yeah, be grateful. Dani, ufite ababyeyi bombi? Yego. Ujya mu muziki, ibintu by'umuziki barabyumvaga? Nta muntu wari kubyumva kiragiye, nta mubyeyi wari kubyumva n'umwe, kubera ko twakuze nyine umubyeyi yumva ko umwana we agomba kuba ari mu biro, niyo waba udahembwa ariko ukabukorera mu biro, ariko nyuma yaho nyine turabikora nyine. Njye nabikoze nihishe, ntago nk'indirimbo zanjye nk'eshatu za mbere ntago mu rugo bari bazi ko ndi umuhanzi, kugeza ubwo nyine mu rugo babivumbuye ko ndi umuhanzi. Ntago bari kunyemerera kabisa. Wakoze indirimbo eshatu iwanyu batabizi? Ntago bari babizi kabisa. Urumva n'amafaranga nakoreshaga rimwe na rimwe muri studio, hari igihe yabaga yavuye ku ruhande kuri argent de poche n'ibiki. Nta muntu wigeze wiba ariko? Oya, nta muntu nigeze niyo. Kubitekerejeho nkaho ubyibutse? Oya, nshobora kuba narabeshye. Kubeshya bishobora nabyo kwitwa kwiba. Nshobora kubeshya umuntu ko ngiye gukoresha amafaranga ikindi kintu nkajyana mu muziki, ariko urumva ntago bari kwiba kubera ko yakoresheje ikintu cyiza kandi cy'ingenzi. Ni ukuvuga ngo ibibazo byakubayeho nanjye Gen Z narayikoze n'abanyarwenya bagenzi banje, ibyo ntibitume mukecuru wanjye ntago ibintu bya komedi abizi mama. Kajya kubona akambwira ngo genda ara ku muhanda uzana inyanya uzana ibingibi, none rimwe twanazamukana ku muhanda rukuntu uzamukana n'umubyeyi ngo uyu nguyu usanga muri Gen Z akahita ambwira ngo aho hantu ujye utavuze ni he. Bikanza nyine ukuntu gusobanurira ababyeyi biba bigoye,
ariko ubu ngubu nka Dani nanone ni ihe nama wagira ababyeyi bafite abana bafite impano ariko batumva nimba impano koko yatunga umuntu. Hari ukuntu baba bashaka ko bihita bibatunga, ariko ugendeye kuri experience yawe ni ihe nama aho umubyeyi ufite umwana ufite impano? Ni byiza ko umubyeyi kuko aba yifuriza umwana ikintu cyiza, amwifuriza iterambere mu bifatika amafaranga. Ikintu cya mbere nabwira ababyeyi ni ukumva ko n'ubundi impano ivamo amafaranga. So ni ukuvuga ngo umushyigikiye muri ya mpano yabonamo amafaranga kandi agakurikira umutima we, kubera ko iyo ukora ikintu ufitemo nk'impano cyakuzanye hano ku isi kugikora, ugikora wishimye, ugikora kitakuvunnye, ugikora wumva ariho hantu wagakwiye kuba uri. So ntekereza ko nk'ubu ngubu wari kumpa nka miliyari cyangwa se akampa nk'amafaranga menshi cyane akambwira ngo nimve mu muziki, nshobora kuba nari kubikora, ariko still nkumva muri njyewe hari ikintu ntakoze nagombaga gukora. Bitandukanye nuko noneho ubu ngubu nshobora kubona amafaranga kandi nkayabona no mu muziki, nkumva ndi gukora akazi nishimiye, nkumva ndi kwi-expressing ukuntu mbishaka. Rero nabwira ababyeyi bose bafite wenda abana bafite impano bumva ko badashaka ko bazikurikira, ni ukubangama kandi n'ubundi at the end of the day kenshi nyine umwana wisanga bivuyemo. nk'uko nawe wagiye muri comedy umubyeyi atabishaka, nanjye ndi hano ndi umutangabuhamya, hari n'abandi hano benshi. So n'ubundi rero ntekereza ko umubyeyi aba yiruhiriza ubusa, kubera ko birangira n'ubundi umwana avuye muri bya bintu wamushyizemo akajya mu byo yikundira. Dani, watangiye 2009 uko bivuze, turi 2024. Challenge ziratandukanye ariko hari n'ibyagezweho. Mu myaka umaze mu muziki, ni ibihe bikorwa leta yadukoreye nk'abantu bo muri creative industry wishimira? Kuko wize ku Nyundo, ariko nkeka ko muri iyo myaka hatari hakabayeho. Ni ibihe bintu wishimira ubu ngubu byaje umuhanzi akahita yoroherezwa gukora ubuhanzi? Back in days ntago nahangaho ubwaho twicaye, reka mpere hano wenda naye kujya kure, ntago wabonaga ahantu hangana nka gutya ushobora kubona abantu bakwicara gutya bagakora bisanzuye kandi hari umutekano. So navuga ko ikintu cya mbere batworoheje ari ukubona uburyo bwo gukora ibyo dukora mu buryo bworoshye. Bagoreka mpere ku masale, hari za arena, hari za stade n'ahandi henshi. Ikindi noneho reka mbivuge njyewe personnellement nkanjye, byangizeho ingaruka nziza kubera ko leta yashyizeho ishuri mbasha kujya kwiga umuziki n'abandi bagenzi banjye. Hano hari n'abandi bantu benshi twiganye umuziki hano. Rero ni ikintu cy'agaciro nyine, baba bafashe cya kintu babona nyine ababyeyi babonaga ko ntacyo kivuze bakagiha agaciro. Nimba umubyeyi aravuga ngo jya kwiga ishuri, jya ku ishuri ujye kwiga imibare, ubu none ashobora kubwira ngo genda ku ishuri ujye kwiga umuziki kubera ko n'ishuri rirahari. So ni ibintu byinshi bagiye bakora bitandukanye. Hari ibindi nanone twagiye mbere ntabwo byashobokaga. Ndibuka ngiye nka King James nko muri 2014 yabonye visa yo kujya gukora igitaramo muri Amerika, ariko quartier twarabiserebeye kabisa. Ntago byapfaga koroha ko umujene w'umuhanzi ajya hanze gukora umuziki. Hanze ntago byakundaga kuko kenshi banavuga ngo bano bantu bagiye kugenda nubwo bazagaruka. Ariko ubu ngubu ujya ubona abahanzi bakora tours hanze, i Burayi, USA, Canada bakagaruka. Bivuze ko nyine batworoheje kandi n'akazi kacu kahawe agaciro. Dani, yes. Dani wa mbere yuko yiga umuziki na nyuma kwiga umuziki byagufashije iki? Ni ishuri nk'ayandi, ni ubumenyi, wunguka byinshi, uraguka. Bivuze ko mbere yuko njya kwiga umuziki byashoboka ko nshobora kuba ntekereza ko byakwanga nkaba nagira ikindi njyamo, ariko iyo ugiye kwiga ikintu uba wiyemeje ko aribwo buzima bwawe, ariko kazi kawe, ariho hazaza hawe, aricyo kizagutunga n'umuryango wawe. Dani, mu rugendo rwawe rw'umuziki wanditse indirimbo nyinshi. Yego. Hari indirimbo yawe tuzi wandikiwe cyangwa zose waraziyandikiye? Ntago ndandikirwa, ahubwo nyuma y'uko mvuye ku ishuri nize gufatanya n'abandi bantu. Hari njyana n'abantu muri studio tukicara tugakompoza ibintu, tugahana ama ideas, ariko mbere nagendaga nkabikora njyenyine. Za zindi zose mwumvaga nazikoraga njyenyine 100%. So kubera ko ubu ngubu byoroshye ko mfite skills ku muziki, hari ibyo nzi byo gucuranga, production byose. So dufatanya turi team nini, ariko ntago navuga ngo hari umuntu wanyandikiye indirimbo 100% akayima nkagenda nkayiririmba. Ubu ufite ikipe mwandikana? Mwicara mukandika ariko nibyaza. Mu ndirimbo wagiye ku Nyundo usanzwe ufite izina, ariko uvuyeyo hari ukuntu umuntu ajya kwiga umuziki yagaruka kongera gufatisha. Yego. Bikamugora. Ni irihe banga wakoresheje?
ntago nabyita ibanga, ntago nabyita ibanga kuko njyewe nabaye njyewe, nakurikiye umutima wanjye, numvishe nshaka gukora icyo umutima wanjye wantegekaga gukora. Numvaga ndota kuzaba umuhanzi uzi ibyo akora, ubisobanukiwe, ndetse ushobora no gufasha abandi bajene kugira ngo nabo bazamuke, ariko ku buryo ntabibabwira mu magambo gusa ngo babigenza gutya. Ariko ubu ngubu nabikubwira de A a Z, nkabwira babigenza gutya, nkagukosora, n'ubigenza gutya bizagenda gutya, kubera ko nyuma y'ubumenyi, nyuma experience, nyuma y'impano hiyongereho n'ubumenyi bwo mu ishuri. So navuga ko rero nyuma yaho ibanga nakoresheje nuko nabaye njyewe, kandi nanone mbere yuko njya ku ishuri nari perfectionist cyane, hari ukuntu nahezaga inguni nkumva gusohora indirimbo mfite ubwoba, ariko nyuma yaho naje gusanga umuziki nta formule. Iyo uri umuhanzi, nabwira n'umuntu wese uri aha ngaha ufite impano cyangwa se indirimbo cyangwa ikindi kintu yiyumvamo muri we, kutakigumana muri wowe, kubera ko iyo utagisohoye uragisohora, kubera ko buri gihe ukigumanye muri wowe ntabwo uba uzi ngo isi iguhishiye iki, ariko iyo ugishyize hanze hari igihe ugishyira hanze ukabona ubuzima bise buhinduka 100%. Dani, yes. ni uwuhe muhanzi wo mu Rwanda ufana? Biragoye gupreciza umuhanzi umwe. Ntacyo tugende muri hip hop, wemera abandi? Muri hip hop nemera Riderman, yes, nkemera Bulldog, of course, Buda n'umuntu wa Danje, harimo Ish Kevin nawe ndamufana cyane, na Bushari of course nawe no muraperi wa Fresh Byatari. Abo ni abaraperi nyine navuga ko. Muri R&B turajya no muri gospel nta kibazo. ntago nshobora kwicara hano ngo kuri njyewe, ubwo ndabivuga nkanjye nimba mbaye umufana ntago mbizi, ariko njyewe kuri njyewe nta muhanzi muri R&B nshobora gushyira imbere ya Meddy. Kuri njyewe Meddy ari imbere. Ubwo wenda ntago ndi bugendere kuko barushanwa, ariko hari Bruce Melody, ni umuhanzi mwiza kandi ukora cyane, na Christopher ni umuhanzi mwiza, of course hari ba Waze nta muntu ntekereza ko nta muntu umushidikanya ko atari umuhanga, hari ba Kenny Soul, bavanga injyana, wambwiye ngo ni bose muri rusange benshi kabisa, ndabakunda by'umwihariko. Dani, yes, iyi ni segment yitwa Meet Me Tonight. Dutumira abahanzi n'abandi bantu bafite ibyo bagezeho kugira ngo badusharing experience yabo, batugire inama. Nihe nama wagira umujene uri mu nzira y'iterambere, yaba ari umuhanzi cyangwa se atigita ukundi, wagira nyine nihe nama wamugira kugira ngo yibone, ntago aribona, ugende kuri experience yawe, nihe nama aho umujene utaribona kugira ngo adacika intege akomeza akore? Ikintu cya mbere ni cya kindi n'ubundi ndibugarukeho, nta banga ririmo, nta n'inama idasanzwe cyane, ahubwo ni ukuba wowe witwa Merci, njye nitwa Dani, uriya ni Hamza, hari n'abandi benshi. So buri wese aba afite impamvu yaje ku isi, ntabwo umuntu aza par accident, ntabwo aza kubw'impanuka. Buri wese uri hano ku isi aba afite ikintu cy'umwihariko muri we gitandukanye n'cy'undi muntu wese afite. So iyo ubaye wowe rero utanga bya bindi ufite, ukaba wa wundi abantu bashaka kubona. Ariko iyo ugerageje kuba like someone else, iyo ugerageje kuba nk'undi muntu uwo ari we wese, ntabwo nshobora kuba Merci ngo bikunde. Kandi iyo ngerageje kuba Merci, Dani ndamusiga, mba pirate yawe, kandi na Dani nkamusiga bikarangira mbuze aho mbarizwa. So nta banga ridasanzwe, wowe ba wowe, ube wowe, kandi ibitekerezo by'abandi bantu bose bakubwira ni byiza kumva ama ideas y'abantu, ariko ntuzagire umuntu wumvira ukubwira ngo ubu uyu nguyu. Wowe bu ushaka kuba we, umenye inzira werekezamo, ahubwo undi wese azaza gufasha cyangwa se akugira inama y'ukuntu waca muri iyo nzira, ariko yongeye ku byawe. Nabonye ejo bundi perezida bivugaho ngo tuzaba intare ntituzaba imbwa. So kuba intare rero ntago uvugirwamo cyane. Tuzaba iki? Hanyuma rero reka tujye kuri tele, tujye kwakira ibibazo bibiri byonyine. Ikibazo kimwe nakibonye aha ngaha, ariko iki kibazo gihora hano. Turashaka Kamanda, ubu ugiye kuguma kuri tele cyangwa nkwakire? Reka twakire Kamanda kugira ngo njye kuri tele. Hano hari ibibazo bibiri, mwegerane mu byare kimwe.
n'ikindi kibazo hari ubundi tugana ku musozo sibyo amashyi menshi cyane kuri Promesse Kamanda ngwino ugiye kuri tele ntago nahitoje banguka amashyi menshi cyane kuri Kamanda atongera kunsubirishamo ukuntu usuhuzanya n'ubura umugabo n'ibikureba wenda narimo mbashaka twagiye mbanze si cyaho urabanza banza Dani yes nishimiye guhurira nawe aha ngaha urakoze cyane ikibazo cyanjye kiragira kiti aho uviriye kwiga umuziki ukoze imiziki myinshi iba hiti irenga 4 hit kabisa mu gihugu zikaba indirimbo zibica bigacika izo ndirimbo zahaye kazi abantu bangahe niba atari ibanga zikwinjiriza iki nk'umuhanzi wowe ubwawe nibyo bibazo bibiri zikwinjiriza iki hanyuma nyine zahaye akazi abantu bangahe ndabazindakanya urakoze nimubazi nk'uko bivuze koko nkiva ku ishuri nakoze gerageza kuvugira hejuru nakoze indirimbo nyinshi kandi ziba amahiti ariko kenshi kugira ngo indirimbo ziba amahiti ngewe nkora akazi ko gukora indirimbo nziza ariko kugira ngo ziba amahiti ni umuntu uwo ari we wese wicaye aha ngaha wumva indirimbo yanjye akayikunda akayishyigikira nagira ngo rero mbanze mbashimire mbere kugira ngo nsubize ikibazo cya Kamanda ni mwebwe mungira hiti ni mwebwe mutuma indirimbo zanjye ziba hiti kabisa I'm grateful for that so abantu benshi zahaye akazi rero ni benshi kuko mpereye mu bo dukorana bose muri production team hari producer of course turamwishyura abo navuze dufatanya muri composition muri arrangement barishyurwa abo ni benshi bariya ubona twajyanye muri concert bagacuranga barishyurwa aba DJs bazicuranga mu clubs n'ahandi hantu hatandukanye babona amafaranga kubera ko bari mu kazi ntago byoroshye ko nabara umubare indirimbo w'abantu indirimbo zanjye ziba zinjirije mu bifatika mu mafaranga ariko navuga ko muri rusange ni benshi so kuri njyewe rero personnellement ikintu cya mbere nungukamo n'abantu ni igikundiro urabeshya ntago mbeshye kuko abantu nibo ba mbere kubera ko iyo ukoze indirimbo abantu barayikunda ukabunguka abo bantu rero iyo bamaze kuba bawe bakungutse wabahamagaye bakwitabye nibwo batangira kuguha amafaranga kuko nk'ubushize nakoze igitaramo hariya yes murakoze ubushize nakoze igitaramo hariya abantu baraza barinjira tubakorera umuziki barishima kuko barishima batabishimye ariko batanze amafaranga so biragoye kuba navuga mu mubare amafaranga ariko meze neza kabisa ndi grateful ndi grateful kabisa reka twakire ikibazo kiri hano Dani umeze neza amahoro cyane bro igihe kinini so ntago hano iteka baravuga ngo bagiye kubaza ibibazo ariko ntago ari ibibazo ngenda ndashaka kugushimira abarapera kenshi bagaragara mu ishusho abantu bibazaho ariko wowe Riderman n'abandi tubabona mu ishusho iyo umuntu arebye Dani ntashaka kumenya ko aririmba hip hop kubera ishusho ya hip hop tuzi ariko mu by'ukuri abantu bari hano abantu basanzwe bagukurikira turashaka kugushimira n'abandi nkawe uri umuraperi ugaragaza ko umuntu ashaka kwicarana nawe akaganira ngenda gushimira cyane akoze cyane appreciate ikindi gikestiyo ni kimwe reka turebe iki ngiki usa nkaho nta kibazo ufite urakoze Dani nitwa Rivine Rwanda ndashaka kubaza ikibazo witwa Rivine Rwanda ujya kwiga ku umuziki n'ubundi abenshi bari basanzwe bakuze ese mu bantu mwiganye nta muntu ushobora gusanga hari abafana wari ufiteyo ariko se nta muntu wigeze ukwaprocinga ngo musoje wenda mugire ibikorwa mwakorana bijyanye n'umuziki cyane ko bagufanaga wenda kandi nyuma yaho usoreje nta ndirimbo turabona wenda ukorana n'undi muhanzi mushya wenda ngo tuvuge ko hari uwo mwiganye ese haba hari uko batakwaprochinze cyangwa hari indi mpamvu hariya ku ishuri twiga ririya shuri ni ishuri nini ryigisha abahanzi baririmba abacuranzi abaproducers abacuruza imiziki so navuga ko rero buriya ibyo dukorayo n'ubundi turafatanya nko muri concert yanjye reka nanga urugero wenda kubera ko ariho hano hafi twabikoreye abantu bamfashije 90% bari abantu twiganye mu ishuri
bande yanjye yancurangiye kuri stage yari abantu twiganye mu ishuri, wanyicaye inyuma wanyicaye imbere class yose. Umuntu nkorera indirimbo ni Prince Keys, niwe tumaze igihe dukorana, twarigaranaga twaricanaga muri class, so turakorana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bitari abahanzi gusa wenda ngo dukorane indirimbo tuyisore, ariko still nabyo biba biri mu mishinga. Gusa nanone nk'umuhanzi kugira ngo ukore featuring hari inzira bicamo, kandi nabyo bisaba ko mu biha protocole nyinshi kugira ngo bizabyara umusaruro. Ariko n'indirimbo nayikoze anyways, hari indirimbo nakoranye n'umuraperi twa Makare, n'umuraperi mwiza bya hatari, na Derek, ni indirimbo yagiye hanze. So hari n'indi mishinga myinshi yo gufatanya na bagenzi banjye, ariko question so gukorana indirimbo gusa, ahubwo no gukorana indirimbo ikagera hehe, nibyo tuba turi guha umurongo kugira ngo bizabyara umusaruro. Hora murakoze cyane. Kabukinga hongera inyana ubwatsi, kabukinga